rero igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha kandi umwami wabo azabakira ababwira ati mwakoze neza mana yanjye ntege ku Haleluya umuze w'ikara ry'umuriro mana yanjye ntege ku Haleluya numva mwamubundi mbere ngo igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha kandi umwami wabo azabakira ababwira ati mwakoze neza mana yanjye ntege ku Haleluya umuze w'ikara ry'umuriro mana yanjye ntege ku Haleluya numva mwamubundi mbere yawe. Gutaha abakozi babiri gukorera Imana bagakorera na Satani turabafite ahangaha bari kuza tuvuge no kuri YouTube bakaza ahangaha bakagaragara nk'abakorera Imana bakagaragara nk'abakozi b'Imana ariko badakorera Imana bashaka mwimbuto ukazibura. Gusenga everyday, gusenga buri munsi, nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze inshuti ya gusenga everyday, nizere ko mumeze neza mu bisanzwe muri kumwe na Manakize Edouard, abari mu Burundi turasuhuje, abari mu Rwanda, abari muri Afrika mwese mumva ikirundi n'ikinyarwanda ndetse n'ikinyamurenge. Shalom shalom. Abari ku mugabane wa Burayi, shalom shalom. Abari ku mugabane wa Aziya, shalom shalom. Abari ku mugabane wa Amerika, shalom shalom. Abari ku mugabane wa Oceania, shalom shalom. Tubake ko gusenga everyday ni gusenga buri munsi, nusenga uzanisha, ariko no gusenga uzanishwa. Senga kuko yemura kuri kamera gusenga turi kumwe n'umukozi w'Imana. Kuzimana watangira wibwira abantu batuye isi urinde umuntu ki. Murakoze cyane. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nitwa Mugisha Joel. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana batatu ariko mbyara kabiri. Mbarizwa mu itorero rya ADPR Paruwasi Nkinya, itorero ni Kami, urembo n'umujyi wa Kigali. Yesu Kristo aduhane umugisha. Murakoze. Urakoze mukozi w'Imana, n'ubwa mbere ugeze kuri gusenga every kandi gusenga ikunda abakozi b'Imana. Mwatangira musenga Imana. Murakoze cyane. Mwami Yesu, Imana ikomeye, Imana ikiranuka muri byose, Imana iri hejuru y'amajuru, Imana yabayeho byose bitarabaho, Imana yanditse ikidendezi inyanja, Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, Imana y'ubutware. Uyu mwanya tuje hano Uwiteka nyagora ku ngoma mu murimo wawe, turasenze kugira ngo imbaraga z'Imana zururuke, Imana ize iganze, Imana ize ituyobore uburyo turakoramo umurimo wayo. Haleluya. Kandi Imana ize idukoresha iby'ubutware mu izina rya Kristo Yesu. Imbaraga z'Imana zururuke, umwuka wera w'Imana wururuke, gukomera kw'Imana kururuke mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Unyemerere data wa twese. Amina. Haleluya, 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 haleluya. Imana data wa twese izigaragare, dusenze kugira ngo tuyoborwe n'umwuka wera. Ijambo ryawe Kristo nyagora ku ngoma tugiye gutangariza ubwoko bwawe ribe ijambo rigira aho ribakura. Kandi Kristo for the sha. Amen for the sense. Haleluya. Imana iziganze kandi Imana izitegeke. Ufata ijambo Uwiteka uvugire muri twebwe tubisabye twizeye. Haleluya. Izina rya Kristo Yesu umwami umukiza n'umucunguzi wacu. Amen. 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 Turakwakiriye. Imana ishimwe kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro, ishyirwe hejuru kuko irabikwiriye. Mbere kugira ngo dutangire twinjira mu mwanya wo kuganira ku ijambo ry'Imana,
reka duhere ku ndirimbo nimero 22 mu ndirimbo z'agakiza, amaze dukomeze na gahunda kuganira ku ijambo ry'Imana. Yesu mwami ni utubaza ati ninde ntumye mu murima wanjye, dore hari benshi bazimiye, genda ubamenyesha ubuntu bwanjye Mana yanjye, ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye, ntege kubu haleluya numama mu bundi imbere yawe. Umuntu Imana yaravuze ati jye ntacyo nishobore, ariko rero ashuhijwe n'umuriro ati Mana none uzuntume, Mana yanjye ntege kubu unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye, ntege kubu haleluya numama mu bundi imbere yawe. Hari abantu benshi bazimira batamenye umwami Yesu Kristo, muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo rya Yesu. Mana yanjye ntege kubu haleluya unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye ntege kubu haleluya numama mu bundi imbere yawe. Igihe rero igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi umwami wabo azabakira, ababwira ati mwakoze neza Mana yanjye ntege kubu haleluya unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye ntege kubu haleluya numama mu bundi imbere yawe. Igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi umwami wabo azabakira, ababwira ati mwakoze neza Mana yanjye ntege kubu haleluya unkoze w'ikara ry'umuriro Mana yanjye ntege kubu haleluya numama mu bundi imbere yawe. Imana idufashe, amen, kandi Imana itugire neza. Bene data, iyi ndirimbo iravuze ngo Yesu mwami niwe utubaza, ninde ntumye mu murima wanjye. Inyitso iravuze ngo hari abantu benshi bazimiye batamenye umwami Yesu Kristo. Imana idufashe. Iki gitero cya kabiri kiravuze ngo umuntu w'Imana yaravuze ati nge ntacyo nishoboreye, ariko ashuhijwe n'umuriro
aravuga ngo mana noneho ngwino ntume. Bene data nshuti bakundwa, ndagira ngo mbabwire ngo iyo utarashushwa n'umuriro ntabwo wemera kuvuga ibyo Imana yagutumye nk'uko yabigutumye. Imana idufashe. Amen. Biba bisaba ngo ubanze ushushwe n'iki? Ushushwe n'umuriro. Utarashushwa n'umuriro dushingiye ku by'Imana idutuma, ntabwo wapfa kuvuga iby'Imana yagutumye utarashushwa n'umuriro. Biba bisaba ngo ubanze ufate umwanya wo kugira ibihe byo gusenga Imana kugira ngo imbaraga z'Imana zibe kuri we mu izina rya Yesu Kristo. Iki gitero cya gatatu kiravuze ngo hari abantu benshi bazimiye batamenye umwami Yesu Kristo. Muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo ryande rya Yesu. Birashoboka kuba waba uri umuririmbyi mu buryo bw'umwuka ukaba warazimiye. Birashoboka kuba waba uri apotere runaka cyangwa uri umushumba runaka, uri pastori runaka, uri umuvugabutumwa runaka, uri umuhanuzi runaka, ariko mu buryo bw'umwuka ukaba waragize ute? Biragusaba guhindukira. Birashoboka kuba waba ugira urukundo, ufasha abakene, ufasha abatishoboye, ukora umurimo w'Imana mu buryo butandukanye, kandi ukaba uzi ko uri gukorera Imana, ariko mu buryo bw'umwuka ukaba warazimiye. Urasabwa guhindukira, kuko ishyamba ntabwo ari ryeru. Abakozi b'Imana bayikorera by'ukuri bagiye kugaragara. Birashoboka kuba mbese waba werekwa ibishwe, waba ukora ibitangaza. Dufite abantu benshi bari gukora ibitangaza muri iyi minsi, ariko abashakamo imbuto yitwa agakiza ukayibura. Urasabwa guhindukira, kubera kuko abakorera Imana by'ukuri bagiye kugaragara, n'abatayikorera by'ukuri bagiye kugira ute? Kugaragara. Imana idufashe. Igitero dusorejeho twihuse kiravuze ngo igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha, kandi umwami wabo azabakira narangiza ababwira ati mwakoze neza. Nje kukubwira ngo igihe kirageze kandi kirasohoye. Hagiye gutaha abakozi babiri. Bangahe? Hagiye gutaha abakozi babiri. Umukozi wa mbere ni umukozi wakoreye Imana by'ukuri, uwazataha ahembwe n'Imana. Umukozi wa kabiri ni umukozi wakoreye Satani, uwazataha ahembwe na Satani. Reka nkubaze nanjye ndushaho kwibaza, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo umwigisha agabure n'abo yigisha ibyo ari kubigisha, kuko ibyo ndi kukwigisha nanjye mbifite uruhare, nanjye birandeba. Mbese uri gukorera uwuhe mwami? Ko igihe kigeze kandi gisohoye, hakaba hagiye gutaha abakozi babiri. Umukozi wa mbere akaba yarakoreye Imana, akaba agiye guhembwa n'Imana. Umukozi wa kabiri akaba yarakoreye Satani, akaba agiye guhembwa na Satani. Wowe uri mu cyiciro, uri gukorera uwuhe mwami? Turabafite bari gukorera Imana bagakorera na Satani. Turabafite ahangaha bari kuza tuvuge no kuri YouTube, bakaza ahangaha bakagaragara nk'abakorera Imana, bakagaragara nk'abakozi b'Imana, ariko badakorera Imana. Wabashaka mw'imbuto ukazibura. Turabafite, ariko igihe kirageze kugira ngo iyo ukorera igaragare. Turabafite birirwa bahanura, birirwa bereka, birirwa berekwa, birirwa bahanurira abantu kandi atari Imana yabatumye. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo ukorera igiye kugaragara, igiye no kukugaragaza. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Imana yarambwiye ngo abantu bakorera Imana, Imana irabazi. Iri jambo ryumve cyane. Ushobora kubikorera wiyitirira kwikorera, ariko Imana iranakuzi tu. Abakorera Imana by'ukuri Imana irabazi, n'abakorera Satani, Satani arabazi. Imana irangije irambwira ngo buri wese agiye guhembwa n'umukoresha wamukoresheje. Shere fode sanse shala balagandia naneta yasini mora. Buri wese agiye guhembwa n'umukoresha wamukoresheje. Niba warakoreye Imana, niba ukorera Imana, shyira mu mwete, kuko igihe cyo guhembwa kw'abakozi kirageze.
Satani nimba umukorera ndagira ngo nkubwire ngo urasabwa guhindukira, nudahindukira nawe Satani azaguhemba, kuko Satani azi kumukorera. Waba ukorera Imana uzi ngo uri kuyikorera, ugakorera Imana ugakorera na Satani, bishatse kuvuga ngo Imana nubwo ikureba irakurebera mu murimo wayo ariko ntabwo ikuzi. Kuko hari igihe bijya bishoboka Imana ikagukoresha kugira ngo uburire ubwoko bwayo. Haleluya, ubwoko bw'Imana buhunge. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana ikurebera mu murimo ariko ntabwo ikureba nk'umwana wayo. Birashoboka rwose ko wayikorera, birashoboka ko yanaguhamagara kugira ngo uyobore ubwoko bw'Imana, ariko ndagusaba kugira ngo nawe usabe Imana iguha imbaraga uyikorere ukiranuka. Gukorera Imana udakiranuka ni uguhomba. Uyikoreye udakijijwe ni uguhomba. Nagira ngo mbabwire ngo uyu muririmbyi twamutimbiza iki gitero, igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha. Imana yarambwiye ngo nzabwire ngo hagiye gutaha abakozi babiri. Bangahe? Ni abakozi bangahe? Babiri. Umukozi wa mbere ni umukozi wakoreye Imana, umukozi wa kabiri ni umukozi wakoreye Satani. Kandi buri wese azataha, azahembwa n'umukozi wagize ute, n'umukoresha wamukoresheje. Umukoresha wawe arakuzi kandi nawe uramuzi. Nubwo ukorera Imana ukavuga kuri kuyikorera, ariko uburyo uyikoreramo Imana irakuzi. Kandi Imana irakuzi uburyo uyikoreramo. Nimba uyikorera ukijijwe, nimba uyikorera udakijijwe, Imana igize ute, Imana irakuzi. Ijambo ry'Imana riri hariya mu Byashuwe 22 Byashuwe 3:15 ni ijambo rivuze ngo inzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire iyo wari ukonje cyangwa wari ubize, nuko rero kuko uri akazuyazi udakonje ntubire, ngiye kukuruka kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze ndatunganiwe ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa, uri umukene, uri n'impumyi ndetse wambaye ubusa. Dore ndakugira inama ungureho izawe yatunganyirijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, ungureho n'umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacaha nk'abahana ibihano, nuko rero gira umwete wihane. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, zinjira iwe dusangire, unesha azamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, kuko nanesheje nkicarana na Data ku ntebe. Nuko rero gira umwete wihane, kuko nanesheje nicarana na Data ku ntebe. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Imana izi imirimo yawe. Imana izi kudakonje, sheti talawe, izi kutanabize. Imana izi imigendere yawe. Imana izi uburyo uyikorera uyiyitirira. Dufite abantu bari gukorera Imana bayiyitirira, bakavuga mu izina ryayo itavuze, bagahanura mu izina ryayo idahanuye, bakavuga ko beretswe bateretswe, bakavuga ko batumwe nayo itabatumye. Ariko nje kukubwira ngo Imana irabizi, kandi igihe cyo kuguhemba kirageze. Kera baririmbaga igikorasi ivuga ngo ibihembo Satani ahemba abakozi be ni ukubakubita abandi akabafunga. Ndagira ngo nkubwire ngo igihe kirageze kandi kirasohoye. Ibi bintu byumve ni Imana ikuntumyeho kugira ngo wikontorore. Nimba uri muri icyo cyiciro uhindukire. Imana izi imirimo yawe, izi kudakonje, izi kutanabize. Nuko rero kuko udakonje ntubire. Mesaje nkuzaniye ni mesaje ivuga ngo Imana igiye kukuruka, ariko ntabwo Imana ifite umugambi wo kukuruka. Impamvu ibiduhamagaye, impamvu ibidutumye ni ukugira ngo tubaburire mubashe guhindukirira Uwiteka. Mugambi Uwiteka afite ubundi nuko wahindukirira Uwiteka, ariko rero udahindukiye
Uwiteka arakuruka tu. Utanahindukiye Uwiteka ntabwo yabura kukuruka, ariko nuhindukira Uwiteka Imana izi kudakonje, Imana izi kutabize, ntabwo ushushe, nta nubwo uhoze, nta nubwo urakaza uyazi, ariko Imana irashaka ko uhitamo kimwe, basi konja cyangwa se ushuhe, basi niwibere nushuhe cyangwa se ukonje, tumenye ko wakonje. Imana idufashe. Teye agahinda muri iyi minsi ko wabura umuhanuzi ukazimirira mu busambanyi. Turabafite b'abasambanyi bazimirira mu busambanyi kandi n'abakozi ngo b'Imana. Biteye agahinda kuba uri apotero runaka ukaba uri umusambanyi, ukaba uri umusinzi, ukaba uri umugambanyi, ukaba ukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka mu buryo butandukanye. Ja kukubwira ngo igihe kirageze kandi kirasohoye. Uwiteka yababajwe n'ibyo ukora. Uwiteka yababajwe n'uko umukorera unakora ibyaha. Uwiteka yababajwe n'uko umukorera korana ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Uwiteka yababajwe n'uko umuvugira ugakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Uwiteka arashaka arakugira inama ngo umugureho izahabu yatunganyirijwe mu ruganda ubona uko uba umutunzi. Ndagira ngo nkubwire ngo ubwo ubutunzi ufite kuko wabubonye mu buryo bw'amacabiranya bugiye guca mu myanya y'intoki zawe. Ndagira ngo nkubwire ngo urasabwa guhindukira, urasabwa kwezwa ku gato no ku kanini. Ijambo ryasoje rivuga ngo ufite ugutwi niyumve ibyo Mwuka abwira amatorero. Ijambo ry'Imana nanone mu Byashuwe 22:12 ni ijambo rivuze ngo ndore ndaza vuba zanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndi Alufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, tangiriro n'iherezo. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. 15 haravuze ngo haze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubesha akabikora. Imana idufashe kandi Imana itugiriye neza. Igihe cyo kuza kwa Kristo kirageze. Imana iravuze ngo iraza vuba izanye ingororano. Igihe cyo guhemba no guhana kirasohoye. Igihe cyo guhemba abakozi kirasohoye. Igihe cyo guhana abanyabyaha baza kwihana kirageze. Ariko Imana iraguhendahenda kugira ngo uhindukirire Uwiteka kandi wezwe ku gato no ku kanini. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Iyo tuvuze inkota abantu bahinda umushyitsi, iyo tuvuze inkota abantu bagira ubwoba, ariko inkota tuvuze ni aya magambo, n'iri jambo ry'Uwiteka turi kukubwira. Ubu butumwa turi kukubwira nibwo buzakubera iki? Nibwo buzakubera inkota. Ariko ndagushishikariza kwezwa ukemera ukarya ibyiza byo mu gihugu. Niwemera uzarya ibyiza byo mu mujyi wa Kigali. Niwemera uzagumya kurya ibyiza byo mu Rwanda. Niwemera, haleluya, iterambere ryose Imana yateganyirije abayikorera rizakugeraho. Ariko niwanga ukagoma, shetitalawenemo, inkota y'Uwiteka izakurya, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Imana izi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire, izi migendere yawe, izi myicarire yawe, izi mikorere yawe. Koko biteye agahinda kuba waba uri umushumba
ukaba uri umusinzi ruharwa biteye agahinda. Kuba waba uri umuhanuzi ukaba uri umusinzi ruharwa biteye agahinda. Kuba werekwa ukaba uri umusinzi ruharwa biteye agahinda. Nawe utaraba we ariko ukaba uri mu byaha bigiye bitandukanye, Imana irashaka ko duhindukira tukezwa ku gato no ku kanini. Kristo Yesu adufashe kandi atugire neza. Ijambo Imana yarintumye kukugezaho uyu mwanya ni iri ngiri. Urasabwa kwezwa, urasabwa guhindukira, urasabwa kwezwa ku gato no ku kanini, ugasaba Imana imbaraga kugira ngo ikuneshereze, iguhe agakiza. Imana, tuvuge ngo Imana nikugarukeho bundi busha kuko wayitakarije icyizere. Yesu adufashe. Igihe cyo guhemba no guhana kw'abakozi kirageze, kandi igihe cyo guhemba abakoze neza nacyo kigize ute? Kirageze. Urasabwa rero gukora neza, ukikontorora, ukareba uburyo witwaye nabi. Nawe utarihana urasabwa kwihana, kuko Imana izi imirimo yawe, Imana izi ubusambanyi bwawe, Imana izi ubujura bwawe, Imana izi ubugome bwawe, Imana izi ubutinganyi bwawe, Imana izi guterekera kwawe, Imana izi kuraguza kwawe. Mbese ni ukuvuga ngo ibyaha byose ukora Imana irabizi, ibyaha byose ugenderamo Imana irabizi, ibyaha byose ukora imbere y'Imana irabizi. Ni ukuvuga izi ngeso zawe zose icyo usabwa ni uguhindukira ukezwa ku gato no ku kanini. Nimba utejejwe, igihe cyo guhemba no guhana kirageze. Hagiye gutaha abakozi babiri. Yesu Kristo adufashe kandi atugire neza. Message nari nkuzaniye uyu mwanya niyo ngiyo Uwiteka yarakuntumyeho. Bikubere nk'uko wizeye mwene data. Murakoze. Shalom shalom. Mugire ibihe byiza. Turabakunda kandi by'ukuri tubahoza ku mutima. Tugize umugisha ukomeye cyane wo kujya turushaho kugenda tuganira uko Imana izajya idushoboza. Tuzajya tubasura, turushaho kuganira ku ijambo ry'Imana. Yesu Kristo aduhane umugisha. Mugire ibihe byiza. Amahoro. Amahoro, amahoro. Reka tugushimire, tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Reka dushimire n'umuntu yarabanye natwe muri kiganiro, tubwire ngo nawe Imana iguhe umugisha. Reka dushimire umuntu wakanze subscribe cyangwa wakoze sabone. Reka dushimire umuntu udushikira ku murimo w'Imana. Reka dushimire umuntu uzafata ibiganiro byacu akabisharinga cyangwa akabipartage cyangwa akabihereza inshuti. Tubwire ngo nawe Imana iguhe umugisha. Ushobora kubona umukozi w'Imana, ushobora kuba wifuje ko yagufasha mu buryo bumwe no mu bundi. Ushobora kuba wifuje ko wakwatura, ushobora kuba wifuje ko yakuyobora mu nzira, wamuhamagara 078 8 5 179 078 8 5 179. Murakoze cyane. Amahoro ya Kristo abe kuri mwe. Reka noneho dusoze dusenga Imana kugira ngo ijambo ryayo icishije muri twe irusheho kurishyigikira mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Yesu, haleluya! Imana ikome, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, Imana ikiranuka muri byose, Imana iri hejuru y'amajuru, Imana yabayeho byose bitarabaho, Imana yahanitse ikirere idendeza inyanja, Imana yategetse ibiguruka biguruka nta moteri bifite. Uyu mwanya turagushimiye kuko uri gushimwa, tugushimiye kuko wemeye ko tugeza ijambo ryawe ku bwoko bwawe. Haleluya! Yesu Kristo for the taya senemo shelele for the sense. Haleluya! Turakubashe kuko ukwiriye kubahwa. Dusengeye umuntu wese ugiye gukurikira iri jambo ryawe, unyemerere rigire aho ribakura, rigire naho ribageza. Imana ishimwe kandi Uwiteka nyagora ku ngoma rihindure imitima ya benshi, kandi iri jambo mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti unyemerere, haleluya, ribe ijambo rimenagura, haleluya, mwami w'abami, rigira ijambo rihindura imitima ya benshi, ribe ijambo ryeza imitima ya benshi, haleluya, ribe ijambo Uwiteka ringaniza ibitarenganiye kuri buri wese.
bose benshi bahindurwe naryo. Dusaba umugisha umuntu wese urabasha kudukurikirana, kandi dusaba umugisha umuntu wese, haleluya, urabasha kwita ku byo umudutumyeho, kabone nubwo hari n'abatabyitaho, ariko bose turabasengeye muri rusange kugira ngo mwami w'abami ntabe ari twebwe, ahubwo wowe uvugire muri twe. Tubisabye twizeye izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Amen, amen, amen. Murakoze, mugire ibihe byiza. Shalom, shalom. Ikiganiro naho ubutaha. Shalom. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.